mujyanira inyaruguru inyaruguru hari inkuru y'umwarimu wihereranye fiance w'abandi mu nzu uto teacher mwarimu nanone mwarimu nyanza tumuvuyeho w'inyaruguru akaba barimo nabaye yihereranye fiance w'abandi ni mwarimu w'umugore w'umugabo umwarimu ni umugabo umufiance w'abandi yihereranye bari baranamufatiye irembo undara bimenya yuko madama zera ari kwa mwarimu abaya bangiye ngata maguru ajya kwa tica ajya kwa tica kubitara kubitara kubitoye urugenda kurubata yarakiga banga gufungura yarakiga gusoma no kwandika banga gufungura amasomo yaragikomeje hari inyuguti batari bakageze cyane nibihekane undi yumva ngurugi bagiye kuri umutaho mwarimu arasohoka afungurira kurunda arirukanga arahunga avuga ati urugo ndarubatanye gumana na fiance wawe ngendagiye Je numva onde yinjira mu nzi ibintu arabimenagura televiziyo aramena avuga ati umunyago wa fiance wanjye yararimo aramwigisha kubara no gusoma no kwandika Uyu mugabo w'umwarimu yahungaga iki ko yarariwe yahungaga ko yibye fiance Ibyo ya oya ntago yamwibye kuko umufiance si uwo bajya kwiba mu toki yizanye ntago fiance ari igitoki bajya kwiba hari gihe ureba ukuntu umuntu arakaye ukavuga ati uyu muntu ninguma hano ari bunye cyo ukarakarira kureba nahamagara inzego zibishinzwe nkavuga ko natewe kuba yarari kumwe na fiance wawe nta kosa yakoze ikosa ryakoze fiance wawe waganye mwarimu Nimba bari gukora imibonano mpuza bitsina bapfa kuba babyumvikanyeho kandi bujuje imyaka y'ubukure ufite uburenganzira bwo kuba uri mu nzu yawe ujyamanye n'usha wabona nta niyo bakoze kabana niyo baba bari kuyikora kwikingira nandira mu nzu ntibivuze ko muri kubona gukora imibonano mpuza bitsina erega aho hantu n'umuntu ufite ikosa ntago ari uwo musore ni uwo mukobwa ikindi uzika afite fiance bana mufatiye irembo nizere ko uyu mugabo inzego zibishinzwe zamutaye muri yombi Uyu nguyu wateye urugo rw'abandi. Uyu wagiye gutera urugo rw'abandi akanamenagura ibintu. Barumvikanye aramwishyura. Yamwishyuye 2300 wateye urugo rw'abandi nyine wangije. Yishyuye. Babyumvikanyeho. Babyumvikanyeho na mwarimu. Mwarimu bamwishyura 2300 biremewe cyane z'amafaranga y'u Rwanda. Biremewe rwose no kuriha ibyo yangije. Cyane rwose. None rero bantu mufite ba fiance. Ba fiance banyu si hene zo kugasozi. Sivzamuta musi ntama kuza kundenganya ngo ndi kumwe na fiance wawe ndamaze kuko ibyo ndimo mu cyumba cyanjye ndi kumwe n'uwo nshaka birandeba tegereza turangizanye agaruke muhangane kuza kunfogerera urugo ngo niyo 300 ni make nari kukwaka ka miliyoni cyangwa 2 oya barumvikanye ticayoroheje Ticha so yaje kugaruka mumubwire ndashaka kumenya Ticha yiruka yagiye yambaye cyangwa akenyeye yari yambaye yahise ashyiramo ipantaro umukobwa yasigaye mu nzu se bafatanya kumena cyangwa nawe yarumiwe uyu mukobwa yasigaye aho ngaho nyine undi arinjira karamenagura ibintu byose uyu mugabo rero muri aho araho nakubaza nturi mu biki waretse ko bari kumena ibyo bamena ngo hari ngo bari kumenana nawe nawe arazamena ibyo mbanya nibyo Ariko rakamwe televiziyo yabandi yamenye uyu mugore uyu mugabo icyo namubwira nta mugore afite nta fiance afite ahubwo afite indaya oya ndakurahiye bafashe bari gusambana mbabari bikingiraniye mu nzu ticahunza iki none se nyina abantu bari mu nzu we ntago wakinjira mu nzu kenge none se urashaka kumbwira yuko uyu ukibagirwa ugashyiramo n'urufunguzo ubuka burakomeza nicyo ntaramenye gukora Rwanda rwiza reka jyewe nkikubona wanciye inyuma biba bibaye ariko nabibonye nibindeba ngo kugeza ubu mwarimu ari mu kazi naho umukobwa no ari mu nzira zo kubana n'uriya musore wa wabaye nk'umurwanira na mwarimu ko tukurwanira turi benshi n'induza gutwara namara kwishyura ibyo bintu nkajya gushakira hano yabaye nka cya gikosi rafiki yaririmbye ndakurahiye da rero hari abantu baba uyu mugabo yagize umujinya mubi yagize umujinya mubi kandi wasanga fiance we wasanga fiance wasanga fiance we na mwarimu bari no kwisengera oya da n'ukuri da ibyo gusa kuki se batakomeje ngo basenge baze nabo bafatikanya amasengesho hari umuntu agukura mu mwuka ato bari gusambana hari umuntu agukura mu mwuka none se yahunze iki uhunga gusa amasengesho urayahunga ndagira ngo batamutaho urugi nabyuka cyangwa nkava mu nkabandetse gusenga abanyahagaritse nkajya gukingura kuko imana ntibyanga nkakingura nkamubwira nti turi gusenga karibu ariko nimba batari bari gusenga umukobwa yari yagiye kwiha akabyizi cyangwa gusezera cyangwa kongera kwita kuri tica
nari kuguma hamwe da biryo habisangiwe Escaline sano yaririmbye ariko uyu mugabo yaramurenganyirije ubusa rwose abumenera ibi abyishye kabisa noti ya 300 yahise atanga cash yishyura televiziyo urumuyawe yarabanje atanga ikirego uyu mwarimu rwose atanze ikirego rwose kuri ribo yego haza kuzama inzira y'ubwiyunge yigezwemo ruhare ya mediation yigezwemo ruhare n'umuryango w'umusore rwose n'umuryango w'umukobwa basaba umwarimu ubusanzwe yigisha mu mashuri yisumbuye imbabazi rwose uyabira nibyo kuko na n'urwego rw'ubugenza cyaha iriya gahunda ya mediation nabo barayifite babikoze neza kandi birakabaho binagabanya imanza zirikending n'ubucucike mu magereza ya ubucucike mu magereza buteye ubwoba birakabije kabisa abantu bari gasogi nabo ngo tubavuganire baba yikize kandi ku bantu baca imihanda mu butaka bwabo kandi nta mihanda igomba gucamo baca imihanda mu butaka bwabo bitateganyije twandikiye kuri WhatsApp batarabishyuye se batarakwishyuye ibyo byose nago bari kubishyura nuko uvuga ngo ahagomba guca umuhanda igishushanyo mbonera kirabigaragaza iyo umuhanda kugonze baguha amafaranga iyo umuhanda kugonze barakwishyura baguha umufungo cyangwa bakaguha ubutaka kacya bakaguha ingurane y'ubundi butaka handi none se siko byagenze yatwandikiye kuri WhatsApp ndabona nta detail nyinshi yaduhaye ariko tutuma ahubwo badufunga ariko niba nibi byo bintu tutanga amakuru ashingiye kubimenyetso nibi byo bintu birimo birakorwa ubwo kimwe nuko nyine aho ngaho hashobora kuba nta mihanda yari iteganijwe kuhanyura mbere ubu ngubu bikaba byarabaye ngombwa ko bayihanyuza kuko igishushanyo mbonera kirahinduka buri gihe hanyuma nimba bari kubikora rero batabaha amafaranga ahubwo aho niho haba hari ikibazo oya bashobora no kutaguha amafaranga bakakuganiriza nta ngurane bari kugoha muri make ahaca umuhanda cyangwa n'ibindi bikorwa remezo bisaba yuko umuturage yimuka ahantu ari cyangwa yarari hari bikurikira baraza iyo haciye umuhanda bakanabigusobanurira dabor bakanabikwereka gato butaka bwawe bwacyazo bwari bufite rwose bati dore hano umuhanda uzahanyura uzaca ha uzakikama ariko mu rwego rwo kugira ngo byorohe baguha ubutaka bundi cyangwa bakaguha amafaranga bakanaguha igihe cyo kuba washatse handi hano mu byukuri nimba batabikoze gutyo wagannye inzego nashana nigira abantu ababwira batabikoze gutyo niko bimeze kandi nje bari kunyuza umuhanda mu butaka bwanje kandi nta kintu bambwiye nta kintu bari kumpimira cyane rwose nago ndabona akanyenyeri gasona uretse na kanyenyeri sicyo kimbere urabaza uti akanyenyeri kaba kihutirwa ubutaka bwa hendaje ubu bimeze bahacishije umuhanda ntago bigeze babimbwira kandi hari niwanje n'igipapuro ubugifite cy'ubutaka none bari gucisha iyo utabisobanukiwe uzana n'ugupimira ukamwishyura ukizanira umwe expert wawe akagukorera expertise kugira batazana guhenda kuyamuca ahubwo none ubundi inzego zikagufasha inzego zibanze ni kuhera kwa mudugudu bintu byose zanzira navuze cyangwa se bakakubwira handi ujya nimba izo serivisi ataribo bazitanga hanyuma ukarega abo bantu hari ikindi bisaba urabarega bakabahagarika cyangwa se bakakwishyura ibintu ni bibiri cyangwa bakaguha ingurano y'ubutaka ingana naho hantu bihwanyirwa ku buryo mukagurirana mudahendanye nabwo kandi bakaguha aho ushaka ukumva ko wahashatse kuko nanone birashoboka yuko bashobora kukujya kuguha ubutaka bw'ahantu udashaka no gutura cyangwa iki baguhaye amafaranga sawa ukajya kugura aho ushaka tumva nawe babigukubata batagushyiramo ntabwo babitwara gutyo cyane rwose rero nimba atari uko byagenze urabarega twe nta kindi twabikoraho ahubwo nujya kubarega ntibaguhe izo serivisi uzaza utubwire cajiha hano hari umusore ndi kubona watawe muri yombi azira ko ibi 145,000 ngo ari mucoma ayiba bosi we ahita yikoza inyanza ariko nyanza umenya nyanza ya butarese cyangwa ya kicukiro nyanza ya butare ubusasamana ahita yikoza inyanza ajya kurya umufungo uyu note 145,000 mucoma none uzahuza akaga yagize bamufasha atarana yamara
bamufashe asigaranye 115,000 na 500,000 namaze kuryamo 20 namaze kuryamo 30 99 na 500 yonyine aha rero yibye hari ibintu byo rwoze byo kuzira amahere wasanga nk'uyu muntu bari bumufunge bagitifu bareguye gusa bagitifu bariye mituweli z'abandi bantu uyu rero mu rwego rwo kugira ngo babafashe ni yishyura amafaranga y'abandi bahite banamwirukana mu kazi 145 uko ni bajya kumufungana none ntacyo biri buze kuba bitanze kuri ribu y'ubusasamana ari kuri ribu ribu nibafashe rero ikintu kimwe nibahamagare boss nyirakabari babunge bashaka uburyo rwose uyu muntu ibintu bye bigashya basanga yaragiye kumanura inuzivumbi rye oyibo wasanga hari nakana yari yarabwiye ati ngiye ikigari narakize ashinzwe akabari harahiye kamubwira ati ngiyewe nzaza nzamanuka rwose nze nkutemo kusa no kwiba ni cyaha gihanwa n'amategeko abantu bagomba kubyumva ariko buryo wemera icyaha ugasaba n'imbabazi ariko tujye tuvugisha ukuri amategeko araba tujye tuvugisha ukuri hari n'ibintu biba bigayitse cyane rwose kwiba 145,000 koko 145 bikagera naho utakazi kabura akazi bakanagufunguza 145,000 akurahiye yega abantu ntabwo ibintu biba byoroshye kabisa ariko rero muri babike yakwiba na byinshi amategeko arakora akazi kabo jyewe ntabwo arakora akazi ariko ahantu ngiye hajemo mediation byangwa neza kurusha mediation iri buze kurusha uko uno musore wa mucuma ariko nanone itanajemo amategeko arakora akazi kabo rwose aragenda hanwe n'itegeko musore witwa ndagije imana il defense kuko hari ibyaha bababona yuko byoroshye birahari n'ubundi bajya muri ribo bihari barabafasha bakabunga agende babunge kabisa babunge babaganiriza ariko icyo nsaba boss nyirakabare mucuma mwirukane uze wowe wakongera ukamuha akazi koko ubaye ari wowe kandi n'ahandi azajya azitwararike kuko nibi bisubira cyaha bazamufunga nanjye mbaye ndi boss rwose ntabwo nakongera kuguha akazi oya nakwiye akazi kaba karangiriye aho kabisa kana maguru adakora hasa ahubwo